Mama şimdi okul at kuyugishije. Kama wohe haninja shema minzu oje. Ni bamwe mu bana barangije umwaka wa gatatu w'amashuri y'incuke muri Wisdom School. Aba bana babwiye ibitangaza makuru bya Flash ko mu gihe cy'imyaka itatu bamaze biga ngo bahawe impamba ihagije izabajyana mu mashuri abanza mu mwaka utaha. Ikinyarwanda, Icyongereza, Igishinwa. Niha Tama wohe haninja shema minzu oje esaro simba dareni. Icyongereza, kubara, gusoma no kwandika. Umuyobozi wa Wisdom School Bwana Nduwayezu Elia avuga ko gushimira mu ruhame aba bana basoje amashuri y'incuke ngo ari ugukomeza kubashishikariza kugira ubutwari ndetse n'imbaraga. Muri gahunda yo gushishikariza abana barangije amashuri y'incuke gukomeza kugira ubutwari n'imbaraga zituma binjira neza mu mashuri abanza, ariko banategereje n'igikorwa kimeze gitya bakorerwa barangije umwaka wa gatandatu. Ibi rero ku bana bize muri Wisdom Nursery School bahanyuze bagakorerwa iki gikorwa turi gukora uyu munsi, binje muri primaire kandi bayirangiza neza basobanutse, kandi koko bongera gukorerwa ikorwa nk'iki bitewe n'imbaraga bahawe n'iki cy'uyu munsi. Kurema ubusabane hagati y'umwana n'umubyeyi ngo niwo musaruro nyawo wo gushimira abana basoje amashuri y'incuke nk'uko bivugwa n'aba babyeyi barerera muri Wisdom School. Gahunda tuyakira neza, usanga hari ubusabane cyane hagati n'abana ndetse n'ababyeyi babo, kandi natwe ababyeyi turerera hano ubusanga mbese hariho nk'ikintu cy'ubwisanzure hagati y'uburezi natwe ababyeyi tuharerera, ugasanga biradushimishije cyane tukabyakira neza. Bifite akamaro kanini cyane, bituma umwana akura yishimira ishuri ndetse abona ko ikigo n'ababyeyi nabo bafiteho umutima cyane. Ntiziryaye Emmanuel umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyuve ari nawe wari uhagarariye ubuyobozi bw'akarere ka Musanze muri uyu muhango, wavuga ko ababyeyi badashyira abana babo mu mashuri y'incuke ngo baba bari kubadindiza. Iyo asimbutse icyiciro cy'amashuri y'incuke agatangira mu wa mbere afite ukuntu adindira, kuko bya bindi yakabaye yarigiye mu mashuri y'incuke abikomatanya n'amasomo, noneho bikamubana byinshi. Icyo gihe nta nubwo anabifata neza, hari ibimucika byanze bikunze kubera kuba byinshi. Ubwo rero nagira ababyeyi inama ko abana bakwiye kubajyana mu mashuri y'incuke, ko n'ubundi kubarekera mu rugo nta wundi murimo baba bakorera umuryango uretse kuba bandagaye. Abana 83 bari bamaze imyaka itatu biga mu ishuri ry'incuke muri Wisdom School nibo bahawe impamyabushobozi, ngo bakaba biteguye kuzatangira neza nta gihunga mu mashuri abanza umwaka utaha. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda. Ahora de hirya no hino con mi canal de YouTube, ahora te van a hacer a combustar.